On a prié beaucoup. On a ici kwa enregistrement. Nari ndimo mvuga ko ari butahe. Ubwo ça me fait plaisir que Dieu soit loué. Imana ni igitangaza. Nta kindi nabivugaho. So Ibintu bisobanuye iki kuri wowe mu buzima busanzwe? Ndishimye, ni ibintu bisobanuye ko burya kwizera birema, kuko na kare bambaza mbere y'uko urubanza ruba, nari navuze ngo ndumva 65% ari butahe, 35 gasigaye niyo doute, ariko 65 arataha. None birabaye, ni byiza pe, ni byiza. Abantu bagiye kwerekeza n'abandi kujya kumuzana? Bien sûr, ngiyeyo. Reka twizere ko ikindi kiganiro turi bukibone urimo no kurira umaze kumubona. Oh non, je suis pas sûre si je vais pleurer. Byose biterwa n'ama émotion na émotion. Wenda ndi bukomere cyangwa ndi burire, gusa nyine byose ni ikimenyetso cy'ibyiza kuri twe. Hari abantu benshi bagiye Abasore kandi afite ababyeyi, kuki atagiye ngo amurege kuri iwabo, avuga ati hari umuntu urimo kunshuka, ahubwo nyuma yo kwakira amafaranga agakora iyo déclaration nyuma? En tout cas, c'était tard, byari byatinze kugira ngo ube wakwizera ko ari ubukene koko. Ahubwo ababyeyi b'ubu bajye bacungira abana babo hafi pe. Prince Kid mupfana iki? Ni inshuti, inshuti gusa. Wakiriye Nabyo ute icyemezo cy'urukiko muri rusange? Ubuse koko ntubibona ko nishimye? Ndishimye kandi nshimye n'Imana. Urakoze cyane. Yeah, thank you.